Nizi byose confident numuse w'imyaka 23 yakoze uburyo bw'ikoranabuhanga ibi bizwi nka app aho umwana yegereza igikoresho cy'ikoranabuhanga nka telefone cyangwa tablet igitabo maze amashusho cyangwa ibindi birimo bikanyeganyega bikanavuga no buryo butangaje kandi buvumbura amatsiko ku mwana ni app ifasha abana bo mu mashuri abanza kwiga mu buryo ubushimishije bakoresheje technology twa augmented reality dufatanya n'abantu basohora ibitabo tugakoresha application yacu kugira ngo umwana azajya scanning igitabo arebe animations zituba twakoze animations zigisha imibare icyongereza na science n'izi byose avuga ko uburyo bushimisha umwana kandi bukamwigisha atavunitse haba gusoma ibijyanye n'ubumenyi rusange ndetse n'imibare no buryo butuma umwana abayumva ari nkamaje ari kubonekerwa kureba video ku gitabo cyangwa gukina imikino hejuru y'igitabo akoresheje application ye ni uburyo bumukurura cyane bikamushimisha kuko abana n'ubushakashatsi bugaragaza ko bakunda kwigira mu mikino mu dessin anime ibintu bishushanyije Jean Ntawanguwe ni umwe mu bakozi mu kigo gitunganya kikanagurisha ibitabo cyane cyane ibyagenewe abana iki kigo cyatangiye gukoresha ikoranabuhanga rya confident avuga ko guhuza ikoranabuhanga n'igitabo ari uguharura inzira yorohera umwana kugera ku ntego That is very good because ni byiza cyane kuko bituma umwana yihuza cyane n'inkuru asoma n'amashusho abona mu gitabo urugero hari abana bo mu migi ari nabo bakoresha cyane iryo koranabuhanga batazi inyamaswa rero gushyira telefone hejuru y'igitabo kirimo amashusho y'inyamaswa agahita abona itangiye kugenda ni ikintu kimushimisha abameze nk'uyibonye amaso ku maso bigatuma biha umwanya rero ikoranabuhanga ryuzuzanya n'igitabo gisanzwe physical books bamwe mu babyeyi bafite abana barimo nabiga mu mashuri abanza bavuga ko umwana wiga hakoreshejwe ikoranabuhanga ari cyo yunguka kurusha utarikoresha aramurusha cyane kure kubera yuko we aba abivuga anabizi uko barabibonye ku ikoranabuhanga ariko ahita abifata vuba byihuse kuko bari kubona amakuru cyangwa se n'icyo cyongereza bakakivuga abo babona kuri internet nk'izo ngizo zose kuri ibyo byuma cyangwa se ari kuri iyo telefone cyangwa ari kuri televiziyo afite uko yabishaka bikamufasha mu myigire ye hari n'imibare babasha gusubiramo bakoresheje ikoranabuhanga nyine n'izi byose confident ari mu banyafurika 10 bahatanira kuzegukana igihembo cy'ibihumbi 15 by'amayero Mwirushanwa ry'ikoranabuhanga rifasha mu burezi bw'abana bo muri Afrika ryitwa Challenge Up Afrique ritegurwa na radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI na televiziyo ya France 24 avuga ko ibi byamwongereye imbaraga numvishe ari ishema kuri njyewe ndetse n'abandi dukorana binyereka ko tutibeshye duhitamo gukora ku burezi bigaragara ko hari abandi bumva ibyo turi gukora nawe dushaka kugana Muri iri rushanwa uyu mwaka hatanzwe imishinga ikabakaba igihumbi ubasigaye imicumi irimo n'uyu wa n'izi byose irimo guhatanira ibihembo ubu mu Rwanda no mu mahanga abakoresha ikoranabuhanga cyangwa abaritunze mu bikoresho by'ikoranabuhanga byabo barenga igihumbi abarikoresha ku buryo buhoraho bari hagati ya 200 na 300 buri cyumweru Fiston Felix Abineza de Kigali